Umuryango wa Sajet Meja Robert Kabera uheruka guhunga ubutabera akajya muri Uganda wamaganye ibikorwa by'ibyo gusambanya umwana we w'imyaka 15 umusaba kwishyikiriza ubutabera aho gukomeza kwambika isura mbi igisirikare cy'u Rwanda yabarizwagamo. Mu gitondo cyo ku wa mbere tariki 21 Ugushyingo 2020 nibwo inkuru zatangiye gusakara zivuga ko Sajet Meja Robert Kabera wamenyekanye mu muziki nka Sajet Robert yaba yasambanyije umwana we w'imyaka 15 agahita atoroka. Igisirikare cy'u Rwanda cyahise gitangaza ko cyatangiye iperereza kuri uyu musirikare wamamaye nk'umuhanzi kuva muri 2009 ndetse wari n'umwe mu bagize Army Jazz Band. Nyuma y'iminsi ibiri Sajet Robert yagiranye ikiganiro n'ibinyamakuru bitandukanye byo muri Uganda yemeza ko ariho yatorokeye ndetse asaba iki gihugu kumuha ubuhungiro nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru Virunga Post. Yavuze ko ibyo gusambanya umwana wari ukumubeshyera ahubwo ko hari izindi mpamvu za politiki zibyihishe inyuma zirimo kuba afitanye isano ya bugufi n'umuryango wa nyakwigendera General Major Fred Gisa Rwigema. Magingo aya umukobwa waracyari kwitabwaho n'inzego z'ubuzima nyuma yo gukorerwa iryo hohoterwa. Umuvandimwe wa Sajet Meja Robert Kabera yamusabye kwishyikiriza inzego z'ubutabera akareka gukomeza gusiga isura mbi igihugu. Umuryango we wavuze ko ibyo yatangaje ko ari gushakishwa ku zindi mpamvu atari ukuri ahubwo ko ari ibinyoma ari guhimba harabika Rwanda. Sadi Ngabo bahuje se yageze ati twe nk'abagize umuryango twamaganye twivuye inyuma ibikorwa bigahitse byo gusambanya umwana we hanyuma gatoro ku butabera beshya ko guverinoma y'u Rwanda iri kumuhiga ngo kuko ari uwo mu muryango wa Rwigema. Ngabo yakomeje agira ati Robert nanjye duhuje data, icyo nakubwira ni uko nta hantu na hamwe duhurije isano na Rwigema, ntakwiye gukomeza gukoresha iryo zina akingira ibyaha bye. Yasabye umuvandimwe we kwishyikiriza inzego z'ubutabera kuko biteye isoni kubona ahitamo kubeshya. Yagize ati kuba umuvandimwe wanjye yahungira muri Uganda nyuma y'ibyo yakoze ni amakosa, nk'umusirikare akwiye kwishyikiriza ubutabera ibyo yakoze bihishura mbi igisirikare n'umuryango we. Mu kiganiro yagiranye na Daily Monitor Sajet Robert yavuze ko yatorotse ku itariki 18 Ugushyingo 2020 ari kumwe n'umugore we yinjira ku butaka bwa Uganda anyuze mu nzira zitemewe ku mupaka wa Kagitumba ngo yasize mu Rwanda abana be batatu bakuru n'uruhinja rw'amezi 7. Ubwo yavaga mu Rwanda yajyanye n'urwo ruhinja gusa ageze ku mupaka wa Kagitumba mu nzira yagombaga kunyura amasanga irimo amazi afata umwanzuro wo kuruha bagira neza kugira ngo rutaruhama rusiga mu Rwanda atyo akomezanya n'umugore we. Ntabwo ari we musirikare wa mbere mu ngabo z'u Rwanda utangiye gukurikiranwaho ibyaha agahita atorokera muri Uganda kuko hari n'abandi nka Lieutenant Gerald Tindifa watorotse ku itariki 18 Gashyantare muri uyu mwaka ndetse ni nayo nzira Kayumba Nyamwasa na Patrick Karege yabanyuze mbere yo kujya muri Afurika y'Epfo. Ibi bishimangira uburyo Uganda yemeye kuba ikiraro cy'abakekwaho ibyaha mu Rwanda ikabaha ubuhungiro abandi ikabafasha kubona ibyangombwa bituma bajya mu mahanga bakifatanya n'imitwe y'iterabwoba.